ariko se undi mugabo nkaburiya koko usanze mama Teresa atagiye gusenga nkuko yabikubwiye tukagenda bizi yagiye gusenga ntabwo mama bambwiye nawe kare kubera ko atarabahari kandi noneho kubura agakobwa kagira ko kagira ibitotsi ubu ntawe muri saro ubu karyamye ubu ngo ino nzu zinjye nawe gusa sura uyu muti nakubwiye ndabizi neza kuri bucemo aha ngaho naharenga uhebe aha reka mpinge duhinge reka abagabo bajya bavuga ngo bameze nk'abana akantu gato gushaka kumushimisha kakamukura ku mutima cyaka adafite inyama y'umuntu aho kuva mugabo akiri umuntu ngiye nizera humura rwose biracamo kandi urabibona neza reka duzangurire nyuma ni nko guhinga mbese ni ugutangira zero mva cyagiye nyine bigitangira sinzi ariko imana irahari izabikora nuko nacitse intege wategura ukabihise namuhaye gift usigaye si ubwenge nategura gift ya se sha uyu ni umukobwa wa se wabyibagiwe ahubwo se buriya iyo ureka tukirarira muri hoteli koko byari kugutwara iki ariko sinakubwiye ko muri amahoteli muri Kigali bose bamaze kumenya kandi hano turara mu cyumba kitari icya mama Teresa nakuzindukana ndetse nkugeze ku kazi Ok, sawa tugende reka nambare rinete ngende mbarebera mu birere tutanga Kau bawa mobil tiku. Mula-mula izinnya yang mobil tiku kau sama mulem. Abu sana kau masih nyesra. Abu apa yang kau jago sen? Abu sen kau fashis. Abu tu susu kau fashis. Susu fashis awal yang kau jago sen. Kau bawa mobil tiku. Kau ni cuma fangus. Fashion. Patricia. Zaget. Patricia. No, not Zaget. Oh, Patricia. Pareza. The same in Babas. Babas is it? If you're sending you, I will take. Nakushitishije urusengero ntabwo nigeze nkubanga umugabo ntabwo nakubashe Patrice sigaho kenda
urara amajoro utoragura ugendana n'abakobwa batandukanye kubera njyewe. Please ndasabye imbabazi, mbabarira papa Trice, mbabarira papa Trice, mbabarira. Mbabarira, please mbabarira. Mama Trice, no, it's okay. Ntabwo nakubashye nk'umugabo we, ntabwo nakubashye na n'ingaruka yabyo. No, ça va, ça va, ça va. Nanjye mbabarira, Matrice mbabarira. Ntabwo bizasubira, ntabwo bizasubira Matrice. Nanjye mbabarira. Ntakubabaje. Nagiye mu rusengero nzingiye gushaka umunezero ariko nawe. Mbabarira. Mbabarira Matrice. Ndakubabaje. Ibyo byose ni njyewe. Ndakubabaje. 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 Wigwema. Mana uzi ibyago binshiki? Umva mana. Uzi ko ya bagi ndayibuze ahantu hose. Yeah, the ring. Imeta ya proposal. Nukuri. Uzi ko nta hantu na hamwe ndi kuyibona. Nayishatse muri chambre, muri salon. Umva mama twavugaye namubajije. Nanjye umukozi namuketse ariko ubundi ntabwo ari umujura. Na mwaje yambwiye ko atana hamwe igeza yibona. Sindi kubyumva pe. Kandi kibazo ubone ibyo twanyuzemo byose na Kami ubu nico gihe nari nzi ko ngiye guhita nyimuha nyine nkakora proposal. Ya nubundi nakundi nyine. Ndababaye pe. Ndababaye kuri umva binyiciye gahunda. Bon, ubuzima Kami ntabwo yari bwayibone, ntabwo yari ayizi. Nzashaka indi naco. Okay. Okay, thanks, mama. Wagize gute uwasashatse umuntu ugufasha umusimbura Vestine Noela? Oya, pana gusimbura Vestine. Vestine bari ku ishuri. Ya nyine yavuye ku ishuri aramfasha no muri weekend kandi ntago yiga arabikora nta kibazo. Yego, ibyo wakoze ni byiza kumushyira mu ishuri, ariko nanone ukeneye umuntu ugufasha mu gikoni. Kuba yakora muri weekend nawe muri weekend ntago ukora. Kuba wabyikorera ntabwo ari ibintu bikoye, ahubwo uba ukeneye umuntu ugufasha mu mibyizi. Kwakunda uvuye mu kazi ntiwirirwe ujya mu gikoni. Oya, umuntu koko yazana aje gutekera njye na Keza? Ntabwo ibyo bintu bishoboka. Ikigora hano rero kiruta ibindi ni ugukoropinzo, ariko nabwo dukoropa nka rimwe mu minsi itatu. Ako birumvikana kubera n'ubundi Keza ntawe uhari. Urumva na Vestine aba yazindutse agenda. Hano nta mirimo myinshi ihari. Ese ubundi kamo nshaka kukubaza, uriya muntu ngo ni Cyusa muziranye gute? Ni muntu ki? Cyusa ni umudogiteri. Ikindi ni umuntu mwiza kuko yaramfashije, ariko nta bindi bintu byinshi munsiho. Nse mbere hose mwari musanzwe muziranye? Oya, Noela hari umuntu tuziranye utazi? Sinzi, ariko ntawe twari tuziranye.
Julie. Ubu ntakubeshya. Numva umutima wanjye wuzuyemo agahinda n'umujinya. Ubu ndimo kurogereta. Niyo mfuma mbi mubaza. Akansobanurira neza, mba numva umutima wanjye uruhutse. Ariko ubu numva umutima kabisa. Sinzi uko nakubwira, ntabwo meze neza. Iyo ubimubwira gusa kuko yari kuba rwinshi, kandi papa turese nadahinduka, uzamureke. Ya gitekerezo wagikuye, njye ntabwo nari gupfa nibajije gukora ikintu nka kiriya. Icyari mu mutima wanjye, uzi icyo ari cyo? Cyari cyo kwica umuntu. Ariko kumbwira ngo ngewe Solange nicishe bugufi, nemere ikosa njye hasi. Ntabwo nari kubitekereza. Solange, jya utekereza kabiri. Gusa wica umuntu kano kanya uba uri hehe? Hanyuma se turese waba ari hehe? Urankubwira ngo ujye wiga gukontorora reaction zawe, nibwo uzubaka. Ntabwo umugabo azavuga ngo nawe uvuge. Ujye urucurumira ahubwo. Biragoye pe. Biragoye kabisa. Ariko nta kundi nyine byombwiye nabikoze. Ariko umutima wanjye uracyarimo ikintu. Ibizajya bikubabaza byose, aho kugira ngo ujye utera umujinya mugabo. Umubwire ibintu byinshi muzamukane, jya uze ubimbwire. Yakoze merci. Kuko ubu sinzi ahantu nari kuba nicaye. Njya kuba muri ubwo buzima. Mugabo. Ugasora uri intwari. Wari ubizi nabyo kuri intwari. Nanjye nabikoze nyine. Wabibonye. Njya ukomereza aho ngaho. Kuri. Najya hejuru, umanuke ujye hasi. Nibwo urugo rwawe ruzubakwa neza. Kuko ntuzavuga ngo n'umugabo avuge. Nibwo amakimbirane yinjira. None se akora iki? Ni umudogiteri muri ririya vuriro? Ririya vuriro ni iriki? Ariko niba ari ibye, niba ari irya papa we. Gusa nyine ukuntu bimeze, ariko numvise nyine uvuga ko Rwema yabikubwiye, nawe yabibwiwe ngo na James. Ariko I'm sorry kuba ntahise mbikubwira, kuko nanga no kubisubiramo. Ariko ukuntu byagenze, mama yaje kumfata mu rugo anjyana muri biriya bitaro byo kwa Cyusa. Nashaka ko bazabingumishamo ngo bantere imiti nsinziriza. Mbese ntabwo byari byoroshye, ariko Cyusa we yahise ankuramo arantukesha anjyana iwe rero gutyo. Ariko ntabwo twari tuziranye, ni nk'uko yakiza n'undi uwo ari we wese. None se ka ko nari mpari nk'inshuti yawe na James ahari, kubera iki utatekereje kuza iwanjye cyangwa ujye kwa James? Nubwo nagerageye sinyumva. Nakubwiye mama yaje kuntora mu rugo ari nijoro angeza muri ibyo bitaro. Okay. Cyusa tumuve aho tumwihurire. Hanyuma se ndakwinginze umbwize ukuri, si byo? Nubwo iyo ubanje ngo umbwize ukuri ubundi nkubeshya. Simbizi, mba nsigaye mbona nyine kami wa mbere ntakimuzi. Okay, tubyihorere. Hanyuma wowe na mama James nyine bimeze bite? Byagenze gute ko nzi ko nyine wagiye wambwiye ko ugiye kuzajya kwa mama James? Ndayikwiye gute? Yagize she nyine yanyakiriye neza. Yanyakiriye neza, nyine musaba imbabazi kubera ibyo mama yabakoreye n'iki.
numvaga mfite isoni zo kubonana na Mama James. Musaba imbabazi aranyumva, arambwira ati mwana wanjye ndabizi ko atari wowe. Kandi nshyigikiye urukundo rwawe n'umwana wanjye ni ukuri. Ariko James asigaye arahakara ndabigutoye. Mama we yaracitswe amenahoje. Sinzi ukuntu byagenze, amenahoje aje kutwakira. James atarakara. Nta n'ibindi biganiro yemeye ko bikomeza. Atavuga ngo ka tugende. Mama James yaracitswe ku menahoje. Yaracitswe. Yeah. Ngi ibyo bintu byumvikana. Gute se yacikwa akakumenahoje. Ubwo urumva ibyo bintu bisa. None se Noela, nje nkuzanye no fantasy nayikumenaho ntabishaka. Tuvuge ngo iranshitse. Sino bisanzwe. Na ugiye kumira nka James ugiye umva mama James ni umwana mwiza icyo cyo ndakize nge ntago ariko mbibona ntago ariko mbibona ntago ariko mbibona se wari uhari ariko noera nyine ntago ariko mbibona kuba yacikwa akakumenahoje wowe kami mama James yacitswe yagusabye imba wamusabye imbaba ese undi we yarazi gusabye ansaba iki se yari yankoreye iki igihe yahereye gutesha umutwe no noela mama James ni umubyeyi sibyo reba igihe yaramaze afunze kubera mama urumva kuko nari nkeneye ko nsaba imbabazi nziki se ikingenzi nuko yemera ko ngumana hanyuma se wowe ntiwamufunguje iyo utabigira mu ruhare yari gufungurwa nabyo agomba kubikubahira ariko ibyo tubyihorere ariko ibintu byo kuvuga ngo okay kane kwivanga mu byawe na nyoko bukwe maisa abandi bana bafite za mabukwe sinuwela wabaye gute koko Ah, ntago muvuze nawe. None se wowe ntago umuzi ko umuje mutwa umwana mwiza. Mbimuzi hohe. He. Kwa ahubwo urwango afite. Rudashobora kuvamo urukundo habe na gato kuri wowe. Nyine icyo nakubwira. You have to be careful. Mama James ntukirwe unamwizaho byinshi umutinya. Byahubwo umuntu ntinya buriya. Mushiki wa James. Mba numva najyo nyine simubone. Wawundiyo Lydia. Uriya we buriya kwa muganga yace mu myanya y'intoki. Kunywera usigaye ugira amahane. None se ahubwo nawe na. Wowe na Rwema bimeze bite? Njye na Rwema se. Nabonye nyine cyagiye muvangiye hari mwarakaye mwese se. Aha. Nyine biraho. Biraho nyine ntagiye. Gusa nyine cyagiye urumva yararakaye byatari se kankubaze. Buriya ni iki nakoze mu byukuri. Cyatuma Rwema ndakarira kuri ruriya rwego. Kuba narakubikubajije n'use byari ibanga. Sindi nshuti yawe kuba narakubajije impamvu ibyo bintu Rwema bizi ngiye ntabizi kandi turi nshuti nkabikubwira Rwema ari we wabimbwiye urumva ari ikintu cyatari nakoze ariko Rwema yabigize intambara arabiremereza wagira ngo nari nishe umuntu ibyo ntabwo byabateranye ahubwo wige nyine ibyo uzajya uvuga muri kumwe
bura ntabwo bikunda ko uvuga ikintu cyose yaba yakubwiye simbizi. Allo Kabit, ndagukeneye cyane byihutirwa, ndifuza ko tubonana tukavugana. Wambwira naho uri nkagusanga nta kibazo. Bell what? Nakibanguka kuri hoteli nugera kuri reception bitumbwira nze nkurebe. Nta kibazo. James bite se bro twaraburanye nari ngukumbuye kabisa. Yeah. Twaraburanye pe. Kigali ntabwi twemerera kubonana. Ni gushakisha buri munsi paka. Nyatari. Yeah, twese no gushakisha. Igikuru no kubura amahoro. Yeah. None se rwe na amahoro. Oya, ariko nanone ntago bikomeye cyane. Hari umuntu watanze ikirego ariko bishoboke ko ashobora kuba mu muryango wa James. Wait. Ikirego ciki. Urumva kare polisi yahoze hano iri mu iperereza ryo gushaka ababa barafatanyije na Naomi cyane cyane ko tutazi n'ahantu yanarengeye ubu ngubu. So rero urumva ko ari byo barimo none kubigiye yacikiye ubu ngubu niho bagiye kubigarura. Ya kandi ntekereza ko Keza ashobora kubigenderamo cyane kuko byagaragaye ko ari bufitemo inyungu nyinshi cyane mu gutoroka kwa mama we. No, ubwe wivuga ibyo bintu. None icyaha ni gatozi. Gute ibyo Naomi yakoze byabazwa Keza. Ça n'a pas de sens. Sha, ntabwo byoroshye kabisa. Ahubwo namwe mwitegure. Uko basanze hano, uko namwe babasanga anytime. Kuko bari mu iperereza. Kandi Keza bishobora kumukoraho. Wahoro mutime ntekerezo hindura icyerekezo.